Rero ishimwe nkuba tubashimye guherekeza mama. Nuko tutahabaye ariko icyo nshimwe imana nuko mama abashe kugenda imbere yacu. Mama data yagize yakoze imirimo yiwe imana izamufashe. Amen. Ishimwe imana kuba mama yarabashe akabasha kumwamba data. Mama niwe wareze data ambura mu rwanda rusa nkaho rugoye icyari kumubabaza ni uko iyo kaka arangiza mbere ya mama bitarukangabije cyane ariko mba nshimiye imana kuba mama yarabashije guhamba kaka icyo ngiye nshimiye imana kubera mama yakoze imirimo myinshi kubera ko nje ndi umwana we wa gatatu urumva nyine rero byishimiye nagiye mubona akinafite n'imbaraga ataratangira uturwara ndanibuka igihe mama yagiye aje gukabwega muzindi nama nini y'akarere aragenda agira ukwamarayo icyumweru ari yari yasize abantu abashikaje nari asigara n'abantu aragenda kurema iyo mirimo mu buryo bw'akarere takuvuga ngo mu buryo bw'umwacu ahubwo aritanga ariko ngo kagende aserukira abagore aje n'ubukanga icyo ngiye nshimira imana habayeho mu minsi yashize njyewe n'iriya icyo gihe nubwo natwo nirwa araza asigira umwana kuri mama dufite wongo amusigira abashimaje aragenda aje bukavu aje fizi aragenda ntagire n'iminsi agumanye gukora biriya mirimo karushimira imana kuba ku mirimo myinshi mama yagiye akora icyo ngiyeho nshimira imana kuba hariho n'ijari yaje ndazigira itanga amafaranga n'ibihereza biraza bamugira icyiza bakaza amafaranga avuga ngo abagore bose bo muri aka karere uzoza heza ubundi ubwazo bwo muri zihe ukaba ushyira umwana ko wowe nubwo arangije araje buri umugore wese yamugurije iyo hene ubundi rero gusa nk'uwo bigoye iyo adatanga izo hene bari kumubara ko atabahaye ariko nshimira imana kuba mama buri umugore wese yarabashije kumugezaho nk'uko bari babimutegetse ntabwo rero kuba wafata amafaranga y'abantu uruhu z'abantu utazi ariko nshimira imana kuba mama yarabikoze icuruzwa nka nabo benshi mu bintu bivuga ngo ijambo ryo ngo nshimire imana kuba mama yarabashije imbaga akenshi nagezaga kubona abashyitsi ba nanda abe n'amata atitonera mbere ariko bakatubwira ati abashyitsi ntibibone amata nyuma yakiriye abashyitsi mu buryo bwinshi hari abazaga gushuka hari abarara hari abatanga mu rugo icyo kintu nyuma yari gikoze muri icyo gihe ngo tukaba mbashimira imbaga rwose nshimiye abantu bose babashije kujya kudufata mu mugongo kuko ntacyo dufite twumvikana ariko imana n'umucuruzi wawe amen icyo ngiyo nshimiye itorero ryacu batubaye hafi gutanga umunsi mu marangiza ndabashimiye kubyo mwakoze mwarangiza abahezi mu bwishi icyo ngiyo nshimiye n'umuryango wanjye nawo watubaye hafi gutangira umunsi kiriho mama arangiza tubigeza bahari bakomeje kuduhumuriza ibyo mwakoze ni byinshi n'imana y'umucuruzi abahezi mu bwishi amen icyo ngiyo nshimiye na bamwe mba nabo bamwe mu bagize neza n'abagomba kudusura mu buryo bwinshi nta bushoboka rero namwe umwana w'umujyi wa rose umugisha amen isashe urabona isashe ishimwe imana kuba mpagaze aho ngaho uyu munsi mukuru w'umukecuru njye kuba mpagaze hasi naho nagarukaga mu bintu byaba kugira ngo mpagarare aha ngaha mvuga kuri mukecuru mukecuru yari inshuti yanjye bikomeye mu buryo tubona uburyo navuga byinshi kuri we hano nkaba nkicara hanze ukabigira umunsi nkabivuga ibyiza nabonye kuri mukecuru nashatse nkiri mutoya ariko nsanga mukecuru ari inshuti yanjye ambera mama ambera mukuru wanjye mukecuru sinamufataga nka mutanga mukecuru namufataga kujya kwa mukuru wanjye mukecuru yambwiraga inama ku bwinshi yanyigishije byinshi ntari nzi ko mugumye
Kandi ari abana bari aho
tagize neza mwana begereye imana ibaho umugisha nanone tunashimira aho mama ndagwe havuka twabanye nawe iminsi yose nawe twabonye n'inkunga zanyu mu buryo butandukanye imana ibaho umugisha rero mama ndagwe ntabwo badufite turizera ko tuzagusanga ubundi abantu bavugana na papa mugende mubwire ngo namuhaye pole na mama wanjye pole nuzabereye twabashe kuvugana ariko abantu bazavugana nka ba pasiteri tugende mumubwire ngo yihangane keruke bari kusange yari inshuti ye rero mama ndagwe tumwifurije umusuko wabe badushimire umubyeyi n'umubyeyi badushimire imana turashimira kuba tubanye soza kino kiriyo cya nyuma tuzaba zoroshe imana nishimye ubundi kandi ejo nabanza ashimire abantu bose n'abanyasengero b'inzira yabo tuzi n'abo tutazi mwagize neza cyane n'imana yaduhe umugisha ku magambo ya mama ndashima uburyo mama arwayemo mama arwaye indwara yamutungura mu buryo atabasha kuvuga ariko imana yabanye nawe mama twarasezeranye kuva mama dutangira kurwara ntabwo tutigeze tuvugana nawe ndibuka ku wa gatandatu nk'uko n'icyumweru gishize twavugana na papa kubera ko mama we yarageze kure cyane papa yatubwira ngo dusenge imana igira ikindura ku buzima bwa mama ngo abe ku wa kabiri mama nibwo yarangije dushinga imana yabikoze mama yarangije agifite ubwenge umwanya uhembutse akabasha kuvugisha abahutu ntibyinjire akamenya uwo ari we izi mana yabikoze n'ishimwe ndashima umurimo mfite mama yakoze mama umubyeyi mwiza mu rugo mama yaduhaye impanuro nziza nk'umukirisitu ndashima impanuro nziza mama yaduhaye kuva tukiri bato yamenye ubwenge nsanga mama ni umuyobozi ubona papa nsanga n'abayobozi mu rusengero ntabwo twamuraga icyumweru cyabuze iminsi ingahe tutari kumwe n'abashyitsi mu rugo nubwo mama yajyaga kujya mu murima akabigira ngo duteke imboga nyinshi mu rugo haraza abashyitsi atabazi iyo baba kandi mu bwenge dusanga abashyitsi ni kimwe n'abana biba yafataga mu buri bwoko ki abashyitsi bose yabafataga kimwe ntakuvanga ubujitiwe n'umushyitsi n'umushyitsi n'umugore ibyo byose byaterwaga n'umukirisitu mama yagiraga mama yari umuririmbyi mu rusengero nk'uko bari babivuze yari umuyobozi aje kuza mu bitaro yari avuze ngo ndagiye sinzi ko nzagaruka iminsi nzamara mukomeze murabe umurimo kuko ubasigiye arabwira ngo nubwo nakoreye ikibica nzagambare ubwo twaheruka kuvugana n'abageze mu rwanda harambwiye ngo sinagirwa amahirwe yo kubareba ariko mukomere mushikame uzarere nawe umuntu abaye basigaye mbaye kuri umwana umuryango wanjye abavandimwe banjye ndabarangayishije tuzafatika nk'uko tuzaba dushoboye kose gusa tugire ibyiringiro kuko mama tuzamuwe imirimo mama yakoze izamubesha gusa dusenge imana natwe imana izadufashe tuzabwira tujye mama hageze mama ngo yakunda umuryango avuka akunda n'uwo washatswe yari yaravuze ngo tuzaba abantu adahuze kaka amasokuru ariko ibyo imana nayo yari isanga ibindi rwose nubwo turira tutayobwa bimwe n'uko umudamu azaba turakomeye ntabwo iduca intege mbaye kuba kwa sokuru bose ntiwapfize kuko bari babivuze ngo mukomere
ndabizi kuko mama avuye hari izindi twari muzakomeza mukora ko ibyo mwakora mama kumusubiye kumukora idashira kandi mukomeze nabasigaye bose akabasa kumwe n'abasaza kuko bizwi ariko imana ibane nabo kandi bakomeze kuko yadukomeje utibagiwe abantu bose ari mu banyakarama ari mu itorero ryacu ndabashimiye mwese mwatubujije amarira twarize mwatwigishije ijambo ryo kuduhoza mwatugira neza imana ibone umugisha umuntu wese wadusuye mu rugo mwagize neza kuko ibyadushimishije kuva ku wa kabiri nimugoroba ibyibazo byabaye abantu bamwe badusuye kuko twamenye amakuru n'ijoro aribyo ariko ari bane baje batugana mwatugire neza mwaraduhumurije none izaba w'umugisha muzaba mumeze n'abandi bose ntimukatugirire twetwe n'ubwo muzakomeze n'abandi twese mbasaba umugisha mwinshi ku mana ku mana ikomeze ibagirire neza imana ikomeze yihanganisha abasigaye kuko nari mbivuze abasigaye bose imana ibagirire neza urakoze ugeze mu bintu bitatu nibyo ndi buvuge uyu ni mama wacu kuri twagaza tumufata nka mama wacu yari nka mushiki wacu kuko njye twarasenganye cyane tukiri ku mugorore tuza kuva ku mugorore bo bandi bo babanje kuhava bajya mu bibugubugu natwe tuza kubasangayo aza gukorerayo ubukwe rero turabana ndavuga ikintu cy'ukumbikizi abikora neza cyane ibintu bibiri byamandaje uvuye mu icyo cy'ubukristu kuko icyo kintu twara abantu twigeze kugira intambara zikomeye muri kariya gace k'iwacu abasirikare barazamuka baje mu rugo agakorana na ba gapita agakoze tukubaka inzu z'abasirikare agakoze abasirikare baje kuzihora akajyana n'abakiriranwa nabo mu ikaye y'abasirikare akiri gukorera imirimo agataha kandi ari umugore w'umwarimu icya mbere narakimushimiye cyane kandi twicaranye nawe umwanya munini ntanuzi ariko ibi bintu gusa ubikora gute arambwira ngo azayumva abasirikare ngo akumvisha akaryama ngo akareba ngo nabo gabagira ba nyina ingene bari ku musozi ati ngene bari banyagira n'uriya mukirisitu w'ubundi babaga bari kumwe iryo jambo rirantangaza cyane bukeye tuza gukora dutangira amasomo ya sepake mu bihugu ageraho ya masomo aza kugira ngo tubazwe akatwicaza je n'umugabo we na rugabire na simoni na rucuke buduretera ari bunumuri amaze akadushyira ku murongo akatubwira ati iki ni amafuti iki nacyo ni amafuti ku rukundo rwa bari babo bagabo tukicara tugategera kandi akatubwira ngo umunsi tuzawuganira tuzawuganira mu rubunga akatubwira ngo abana baryame nitumara tuje mu rubunga tukaja mu rubunga twamara gushika tukavuza twarangiza akatubwira ngo nuko niko bibereye kumera ni umudamu w'umwarimu icyo gihe mugabo we mwari mu rusengero ikintu nshima imana mukecuru nyine ko ararwara kaka amaze nyine wabwenge busa n'ubushize amaze aramwihanganira navuye Burundi ngenda kumusura ari gushika asanga ingene ameze turaganira na kaka turatembera ku murambi tuma kuvuga narambwira ngo uko niko mukecuru ameze ariko arambwira ngo uzashirwa mushinguye numve kuko inota yanjishira saa sita tugiye gusebya abakazana kandi nibakeya bakuza bakora iyo mirimo abakecuru bagera muri iyo eta bagasa n'ababirambiwe by'ukuri imana yo mu ijuru imuduhera umugisha ndizera neza ko wenda ibi bibazo nibimara gushira tuzagera mu bihugu ubu twiyumvise ko hari ikintu dushobora kuzakora kuri uyu muryango wa mwene data agenda kuko twarabanye twasangiye ibintu byinshi kugira ngo bazamenye ko hari ukuntu twabaye ukwiye kuvukana no kubana no gusenga no gusangira ibintu byinshi rero abana bacu dukomere imana ibahe umugisha rero mbuga uzarangana n'umuhungu waje mukuru naramuhamagaye ndamubwira amakuru arambwira ati tubere kubwira ikintu tuzaheza gihadoni kugira ngo tuzamufashe muri kiriya gikorwa rero kuri mwihangane mukomere imana niyo se w'imfubyi n'umubyigabo w'abapfakazi mukomere cyane dufite imana hasigaye mwihangane turi kumwe muri ubu butayu bwo muri kenya ibisigaye imana ibahe gukomera tutibage gushimira itorero n'umuryango w'umunyakarama muri rusange
kuri turabashimiye bivuye tema kandi komeze yeze umubyeyi wacu irukore dashira kandi tuzamusanga mu bwami bw'Imana tabukikire nyuma koze Imana iba murakoze cyane reka naravuze ibyo nari kuvuga Foibi twabanye kera nawe gusenga ashaka ko turi kumwe uyu pasiteri wacu nanje na pasiteri wa Foibi Foibi niwe wari vise wacu Foibi niwe wari sekereteri wacu imirimo Foibi yakoze bavuze ngo tuvuge akanya gato gato ndababwiye ngo nje nagira ngo nivuge bwakwire ariko ndavuga bukeye Foibi yari umugore w'intangarugero mu rusengero rwacu kuko babivuze ngo abashyitsi bazaga baza Foibi yari yaratumiye ku buryo akabiyegereza mu bintu tutazi agacumbira batambuka agacumbira barara baravuga bati ikintu cyabuze akambara ikatugenda gifite Foibi yatubereye umugore w'intangarugero mu rusengero rwacu yatubereye umugore mwiza yakoze imirimo y'ikanisa tuba mu rukundo ababwira twaraga tujya mu mirimo y'ikanisa nabonye kubwira abantu bazareka tukumva uko ari tubabwira umuntu uko atari aba ni abahamya baje na pasiteri na Foibi twaraga tujya mu mirimo y'ikanisa twanaguhinga tukabana n'abagore b'abaturere bagashaka nko kutunaniza bamwe bakavuga bati mwebwe muzamuhinga mukereje twebwe dukereje tukaza kwije abagabo bacu bararakana Foibi yamaga ati mubwira amasaha y'igitondo atoza abagore b'abaturere twabanaga abigisha uko imirimo y'Imana abashyira ku mugero yeza ashimye ijambo rya kabiri ukuri amana yavuze ngo nyina yabaye umugore w'akarere akazajya nta yindi fizini Bukavu ibintu yakoze yabikoreye abanyamurenge gusa yaza abikorera n'abaturere ku mpamvu z'ubutwaragira n'abagore bashi twabanaga izo mirimo zo bibagejejeho ni umugore utazuhemuka yakoze imirimo y'Imana biteye ubwoba yeza ashimye Foibi yari umuririmbyi nanjye kunara umukorari wacu Foibi yatwigishije ikorari agahanga indirimbo zikaba akaturirimbisha n'ingoma ya yindi yaduhuhu y'abantu wagera arakuba ati tujyinjiye umwaka ture muri sente ingoma turayireka atwigisha sente twari dusigaye turirimbira kuri sente twese nawe yewe turashaka hano mu rusengero nzaguma muvuge Foibi ni umugore w'intangarugero Imana imuduhe kuruhukiro budashira abana bacu mukomere muzakora utwara ingoma nawe yakoze yesa muhezi iruhukiro ryiza kubashimira mwese mwadufashije kwishima abamuzi n'abatari bamuzi mukaba mwaje kudufasha kwishima murimo ibyishimo bwamwene data warangije igihe agereje ku munsi wiwe Imana ibahe umugisha n'ab'itorero babaye abantu hagufi twebwe twaje inyuma twasanze babahojeje bakomeye namwe Imana ibahe umugisha muzakomeza guhoza n'abantu ijambo ndangirizaho ni ijambo duhungutse muri songa mbere dushyitse mu bibokoboko nibwo yabaye umwarimu amaze kuba umwarimu twubaka ikibanza cyo gusengeramo tumaze kucyubaka ngo tucyubaka kiba gitsinde ngo gitsinde twari abantu batandatu gusa noneho dukora inama turabonye ikibanza cyaguye dusubire twubake ikindi noneho amenya amakuru kuko ari ko twize aragenda aca ruhinga nyuma ahamagara abagore bacu arabagumura aravuga ngo abagabo bavuze ngo basubire bubake ikibanza ati none rero mureke tubagumure tubagumukane tubasubire kubaka ikibanza batange ziriya nk'abafite twubaka amatafari noneho ku mabare baraduhamagara batese kuko yari umugore w'umwarimu nyine ndagira ngo niwe wari waramubwiye baraduhamagara nirirwa dusohotse atahu nimuro k'abasigara itwari benshi atahu nimutubwire amakuru mwavuga ngo mwubake ikibanga tuti twubake ikibanga dufite n'ubunga aratubwira ngo inama yabo y'abagore yanze ngo mubende mutange izo nka zanyu zose mufite dusatura amatafari muhamagara abashi baze bapfatura amatafari twubake ikanisa ry'imetero 20 mwabaga ngo nimwanga babe mwabaga ngo twa uhamagara
Thank you.
Thank you.